umugabo ni umugabo umutware ni uburinganire yego ndabyemera ariko ntibikuyeho kumugabo umugabo ari umutware w'urugo umugiyewe ku kiti cyanjye umugore wese uzansuzugura uretse n'uwanjye hagazanyitira umugore bibaho hari bamwe namwe bibaho harababasha kubyihanganira hari nabatabasha kubitabyihanganira nyine nkanje kandi urugero buriya numvaga ubona ari gufata wese nyine nanjye bari kumfunga dusubire nyuma wenda kuri wa munsi tuzagusanga uri kumwe na Elvis agazeje mu giti byagenze gute ndu history irambuye uko byaje kugenda wenda Elvis wa musazi yego Yes kanizere ko ukomeje kumenywa neza cyane wowe aho herere hose mu bice bitandukanye amajyepfo majyara grace z'ubusubirengira bwaryo abari mu gihe kigenditse ari hanze y'igihugu wowe banza uko ubasha kumva rimwe mu Kinyarwanda aho herere hose uri hanze y'igihugu ubasha kumva byo tubasha kuvuga nizere ko umeze neza nize ko ubasha gukora subscribe utarayikora like, uyu ni mwanya kugira ngo tujye tubasha kubanogana byacu bya buri munsi cyane igiti te pasi songa cyatarangwa tuza kanza bibere bishambire byabuze mu buta y'abademo cyangwa zigahankananiye abagugunye mukore subscribe kuri televiziyo tiraduhuramo harimo neza tv show ndetse na 1500 televiziyo zibagezeho biganira byiza cyane by'umwimerere bidapapiri bitarimo kubeshya umuntu ushaka kwamamaza kuruye kugira ngo bashe gutembe cyangwa se ushaka kudutuma amagara 0783 638 65 8 iyo nimero iri kuri WhatsApp gusa wanyandikira cyangwa se ukampamagara kuri WhatsApp gusa so nimna nimero ziri ku bigano byacu bya buri munsi byose twa wakwandika cyangwa twahamagara byose biremewe ibihe byiza so umeze neza urumva namera neza eh so kubatamuzi ni umugabo wa mugore navuga ko ari sebuja wa Elvis kuko ni nawe wa niwe mugabo niwe nakwita ko ari we sebuja wenda ngize amahirwe wenda uyu munsi tuganiriye dutuje kuko wenda ubushize twasanze atari mu bihe byoroshye ufite umujinya mwinshi cyane ufite uvuga uti umugore wanjye sinzi aho yaraye n'uyu nguyu ndabyutse musanze ku muryango so ndagira ngo byibuza wibwira abadukurikiye amazina yawe ni ayahe amazina yanjye nitwa ELEVIS Imana Jean de Dieu so ELEVIS Imana Jean de Dieu wenda ndagira ngo nifuje kugira ngo tuganire wenda minota mike ishoboka wenda ugiye ibyo twiganirira bisanzwe ko wenda najya ngo umbwire byibuza umugore w'amara imyaka ingahe umugore wanjye kwa tumunanye imyaka hafi igera muri 20 20 mufitanye abana bangahe dufitanye twabashije kubyana abana babiri okay bose baracyariho cyangwa bo hano mu Rwanda oya bitewe nuko ngewe nashatse ndi mutoya pe uko urabona uko ngana nashatse ndi mutoya kubanye ne byari nka bya bindi bya by'ubu ngo bavuga ngo kubagana ariko ngiye nafashe umwanzu wo kugira ute wo gushaka rero uko byagenze ntabwo byangendekeye neza nyine urabona nubwo nyine muwa muntunguye bakavuga ngo mbabwire nyine gahunda ko zimeze ntabwo byabashije kugenda neza kuko umwana wanjye umwe ntabwo turi kumwe undi we ari mu Rwanda ariko undi ari muri Tanzania ubwo uri muri Tanzania ni ifura yanjye urumva ko nyine uri mu Rwanda wa kabiri eh ni wa kabiri so mu gihe wenda mwaje gufata umwanzuro wo guheza uri mu mwana w'umuhungu bita Elvis akazi kuko bayabasha kuba abareberera amatungo cyangwa kuba umushumba w'amatungo wanyu niwe wafashe umwanzuro n'umugore afashe umwanzuro wenda we ushobora kuba utamenye twabiganiriye twembye urabona ibintu bya kumenyera byambyariye ubuse navuga ko byambyariye iki buriya ntabwo byoroshye so wenda mu gihe wamaranye n'umugore wawe wenda habagaho stress zo kuba wenda z'akazi kuko tuwe na ngifite safari zamara ukwezi ndiyo cyangwa se umwaka ni nkuko wenda nk'imyaka so wewe ntabwo ugize utekereza ko ubona nk'umugore washobora kuba yana guca inyuma bitewe n'igihe twari tumaranye mwisiye kandi nanone uwo mukozi namara agatamwemera so bivuze ngo rero igihe ni ibintu byantunguye pe singiye gukubeshya no kubona wende gushize warabonye ukuntu nari meze nanjye ndumvaga atari njyewe numvaga nk'abaye nk'umusazi
gusa nyine nagize mbona abantu bakanganeza inshuti zanjye z'abagabo bakambwira ati biriya bintu wowe ntubyemere nyine tu eh bakambwira ati biriya bintu wenda nubwo wabyiboneye bibaho hari bamwe namwe bibaho harababasha kubyihanganira hari n'abatabasha kubitabyihanganira nyine nkanje nkanje urugero buriya numvaga ubona ari gufata wese nyine nanjye bari kumfunga kubera ko nawe urabyumva gucibwa inyuma n'ikintu kiba gitoroshye ntabwo ari ibintu bakwakira ntabwo ari ibintu bakwakira noneho deja nk'umuntu w'ubuhahira umenye ibintu byose umenyera buri kimwe mu rugo sha nigiye noneho bitewe n'igihe twatumaranye noneho ku buryo njye reba niyo nafashe isafari nkagenda ibintu byo guca inyuma umugore nta nubwo mbitekereza ariko kumva ngo umugore nkanabyibonera nkabona noneho nababyemera ubwe nkabona biri kwamamara noneho wanabimaza nawe ukabona nta kintu bimubwiye umunyamakuru ntabwo ari ibintu byoroshye pe mba numva wenda nuko nyine mba numva ntanabivugira ku itangazamakuru nuko ari ibintu sinzi nyine ukuntu mwafasha umuntu mukamwigisha ariko so none se wenda ubushize naje mbiguturaho ntabyo wari uzi wenda n'amavideo wenda wagiye ubona namwe bita umugore wawe Wumurozi se wowe koko ibintu bigeze bikekaho ko ibintu yabikora bitewe n'igihe twatumaranye ntabwo nashobora kubyizera ko umugore yakora ibyo bintu kuko ari umuntu ndoga yanakuruga ntunagaruke mu rugo ukagenda ugaherayo hari abagore bugiye mbere najyaga numva ngo hari umugore ngo ushobora kubana nawe ngo wagenda n'ikinyabiziga ukagwayo ubwo ari umugore batera n'umwaku ibintu nibyo umugore wanjye namufataga nk'umunyamahirwe kuko urabona wabonye mu rugo ukuntu nta kintu cyari cyabuze kumubwira ngo umugore ngo ngararuga buriya numvaga kubimbwira rwose ntashobora kubyakira ahubwo numvaga n'umuntu yabimbwira nahitamo dushwana nawe vuba vuba cyane cyane kabisa numvaga bitabaho nawe ntabwo wabyumvisha nk'umuntu w'umugabo ko ushobora kuba waraje ukabona ibintu undi akaza akakubwira ngo umugore we ngararuka aruze gute kandi wowe uri muzima ataraguhereyeho uretse nk'uriya muhungu nasanze hariya umeze kuriya akambwira ngo uri umugore ngo wabikoze ntabwo wumva kubyakirana n'ubu biramvuna ariko nyine ni ukujya mu kujya navuga ko ari ukujya he nzajye mu mashengesho nzajye he kugira ngo mbashe kwiyakira burundu kuko na n'ubu tuvugana ntabwo ndasubira no mu kazi nabaye nka paritse kubera nta mbaraga wabona nyine tu so dusubire nyuma wenda kuri wa munsi tuza tugusanga uri kumwe na Elvis ahagaze hejuru mu giti byagenze gute wenda uduhe sitori irambuye uko byaje kugenda wenda Elvis wa musazi yego buriya nimba ukuntu byagenze sinzi nawe urabyibuka ushobora kubyibuka kubera ko ngenda nafashe umwanzuro w'uko atagomba kuva mu rugo nubwo nabonaga n'ubundi atari muzima numvaga atagomba kuva mu rugo n'ubundi buzima ubwo yari afite agomba kujya munsi yako nubwo nyine nk'abantu b'abanyamakuru mwahabaye mukamufata mukamujyana ngiye numvaga adashobora kunshika kuko nanafashe icyemezo ko ndamwica tu ngiye naraje mbibona hariya ku mbuga maze iminsi mwisohokeye hanze musanga ku irembo ndavuga ati ubu none uyu yongeye arantira kandi ukeneye ukabona yambaye ubusa hasi niwe navuze ati uyu muntu yaje kuntera yaje kubinda umugore ko nta n'uhari none so ndavuga ati noneho nimba bimeze gutya reka nze mu karume ndebe ko yaje kundebera umugore nanone nubwo byagenze rero mbona ntikivuga ni ururagi byancanga nanjye nubwo nayifashe umwanzuro atari mwiza kambuza ariko njye nta makuru yiwe rwose nshaka no kumenya ubundi icyo ngicyo nawe akagumye no kukimbaza kuko ubu tuvugana njye ndashaka kugaruka mu ndi mushyashya ntashaka kwibuka ibyabaye kuko nubwo bitapfa kumvamo ariko ndumva ntashaka kongera kubitekereza uzagenda urebe nyine aho yagiye umubaze amakuru nimba kinakiri na muzima ntabwo mbizi ariko simwifuje kuba yapfa kuko wenda sinzi icyabiteye ari umugore ari nawe sinzi hagati ikintu cyabiteye kugira ngo bakore biriya bintu bidakorwa
ariko ntabwo ncuca nta makuru ye. So hanyuma wenda nk'umuntu ubanye ubananye n'igihe kirekire n'umugore kumva aho ngeze wenda nk'izo ngeso nawe ubwe kajya mu na kuri video arimo arabyemera weho uri guteganyiriza cy'umugore wawe njyewe ubu tuvugana umwanzuro nafashe gusubira noho ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ubu mwashwanye ubundi ntabwo bishoboka kuko ni ibintu nafashe n'abana bamwe na umwe nawe mubwiye ubundi kwa kuba ari hanze ntabwo nabashije kwimubwira ariko naza nzayimwumvisha mfite akavideo nzayimwumvisha musobanurire ubwo abana nibafata umwanzuro w'uko dushobora gusubirana n'umugore turi hamwe nka famiye nk'uko nakubwiye ko turi famiye y'abantu bageze oya mu rugo turi bane n'abandi hanze kuri nabwo ni family ariko ntago kwiye imbara nkawe tubana turi abantu bane ariko igihe n'igihe hari igihe tuba twese turi kumwe ariko nituza nyine tukajya hanze muri family tukabaza bakangira inama bakambwira ko wenda yahinduka dushaka gusubirana ariko nanone simbyiyumvisha. So hari igihe bishyika umuntu akavuga ati wenda n'urugero nk'umuryango ugaterana ugasanga barabiganiriye wowe zambabazo zitanze ariko zitanze kubera uko abo bantu bahari zitanze kubera igitutu wowe ubwawe nk'uko wize ushobora gutekereza uvuga uti koko namuhereza imbabazi bitewe n'iteye n'ikintu n'imbabazi azasaba izo arizo mwana wirinde kuvuga ngo nabikora kubera yuko ari abantu babigize mu ruhare weho ubwawe ushobora gutanga imbabazi bitewe n'ibintu wowe wabonye ubwawe mana utantera gutuma ndira ndi umuntu w'umugabo njye w'umugabo nyine namukundaga pe namukundaga ni ukuvuga ngo nibwo se buriya kugira ngo umuntu agira umutima wo kuba yavuga ngo umuntu nimba yaguciye inyuma kumubariranye ese ibirwara byateye hanze aha wenda kwipimisha twanakipimisha ariko se ntibivuye kuko yanciye inyuma bivuze ngo rero ngiye ku giti cyanjye ntabwo namubabarira ku bijyanye n'ikijyanye n'uburozi byo cyane nko wenda watubwiye ati ntabwo mbiziho simbiza usanze ibintu ari ibyo byo koko sanze ari byo senaje najya kubuhiga huko tukarugana tukarugana basanze rero watanga undi ya muruga usanze rero yahereyeho byahinda gute ubwo ntahita njya kwifuza senaje nta ntimwamuza abantu bavura cyangwa ntimwanamurangije n'andi kubera ko njye ubu ngubu mfite igikomere kinini cyane buriya guhemukirwa n'ibintu bibabaza noneho ku muntu mwakundanye igihe kinini mukabyarana mva ntabwo bibaho ubundi so wenda hari wenda n'umugore nawe uriya mugore wawe afite imiryango avukamo wenda icyo kintu uho wigeze ucyumvaho nk'umuryango yaho wenda ngo harimo umuntu ukora ku kazi wenda kuba byagenda kuri nyamakuru ari kumbaza ibibazo byinshi pe kubera ko njye ubundi nta ibyo ngibyo byo kumbwira ngo umugore ngo ngabamugendaho cyangwa ngo ngabagendaho ni ukuvuga ngo uriya mugore kuba wenda twarabanye ntabwo ari ukuvuga ngo ninjye mbanye n'umugore wenyine urabizi ko twese tuba tubanye n'abagore abafite inshingano zo gutunga umugore ubwo rero ibintu by'umugore kuba wambwira ngo ngabamugira inama ngo zo kuroga cyangwa se ngo kuba reba ibindi mbaza oke weho wenda mu mibereho yawe n'uyu mugihe mwamaranye habayeho ubuzima kuko hari igihe ubuzima bubaho mukabana atarabyara mukageza aho abyaye umwana agakura akamurera hari umuntu ushobora guca ku ruhande akavuga uti uriya mugore wenda kuba yararyamanye n'uriya wenda iby'uburozi tubishyize ku ruhande ashobora kuba yararyamanye n'uriya n'ikibazo wenda cy'irari cy'umuntu kuko umuntu wese agira irari pe kuko ugereranyije nk'igihe wenda hamaraga
umara gutagiye cyari irari irari ku muntu utarusha agaciro ahubwo ntahagari irari ahubwo wenda naratinze gutahase ko bitajyaga bibaho ntabwo byajyaga bibaho kandi kumbwira ngo nirari ubundi abagore n'abantu bagomba kwihangana ubwo rwo kumbwira ngo nirara ahubwo umugani wawe nkuko uri kuvuga ngo ushaka kuba ari nibirozi ahubwo umugore wanjye ushaka kuba ari wo baroze kuko ntago yongeso ntago nayisanzwe nyimuzi cyo kuvuga ngo yafata umwanzuro wo kujya kunca inyuma umuhungu kadogo kadogo ntarari yatera rero umuntu agakara sinzobi si urambwira ngo nirarirya yajya kwirari yo kujya ku mugabo ufite afite ituza afite iki koza domino hagarirari niyo mpamvu mba mbona namubabarira so hari abantu benshi cyane bavuga ngo akenshi cyane mino minsi ngiye gukora ngo n'amafaranga ugasanga umuhungu ashutswe kubera amafaranga cyangwa se ugasanga umukobwa ashukijwe n'amafaranga kandi niyo mpamvu ndushaka gusanga igitsina hungu ku bantu bakiri batoya bashukwa n'abagore bafite amafaranga cyangwa se igitsina kobwa igashukwa n'abasaza bimukiye mu basaza wowe nkawe ubwawe wenda ufite amafaranga no mu biganiro twageranye watubwiye yuko wenda utigeze unagerageza no kuba wamuca inyuma wowe ubwawe akaba yaraguciye inyuma kano kanya wowe utekereza ko ikijyanye n'amafaranga aricyo gikora muri ino mikino gihe okay icyo cyereka nzenye gusubiza neza ngewe bitewe kuko nkimara kubona ari yakosa ryabaye ntabwo ikibazo cy'amafaranga aricyo giteye ibyo byose ahubwo ikibazo giteye ibyo byose muri iyi minsi ushobora kuba ari ikibazo kijyanye n'umuburiri ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga ko hari hasigara kutanyurwa tanyurwa kwa bagore cyangwa se simbizi ukuntu nabo aba yabigenje ariko amafaranga siko nta kibazo nayo ifite cy'amafaranga nta kibazo cy'amafaranga nayo ifite nawe ubwo yaravugaga ngo ifite amafaranga nta kibazo ngo bagaho musaguriyeho yee kose ni ikibazo wenda ni ikibazo ntibwo yashaka kuba ari ikibazo cy'umuburiri ariko nyine iyo nabaga mpari naragerageza nkamushimisha uko nshoboye gusa ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga muri izi minsi ariko nyine n'amafaranga bayagenderaho kuko ntabwo wajya kusimusi usanga ibirayi biri ku murongo uvuge ngo ntabwo ni ikibazo cy'amafaranga ntigihari kirahari ariko hari abatakurikira amafaranga hari abakurikira iriya diro nyine yo gupfubura ntabwo bashaka no kubimenya ari gupfubura no gupfuburwa ntabwo mbizi wenda tuve ku kibazo cy'amafaranga none tugere mu kibazo cy'indani mu rugo nk'umugore cyane cyane nk'uko nawe byakubaye ubwo wenda ni muri rusange kugira ngo ugire inama n'abandi kuko turi ikiganiro tugiranye dushobora kuba hari undi muntu byabayeho cyangwa se n'ubundi bizanabaho wenda niyihe nama ushobora kugira abagore bateye nk'uko uriya wawe byameze inama nagira abagore ikintu isi wanjye ntiyasenye ubu tuvuga ntabwo turi kumwe kandi abari kwirirwa bunga yaranansabye n'imbabazi ndamubwira ati shaka imiryango iteranye harimo n'abana kandi abana ntibari kuboneka nari mbizi none se ndikuguhe ishema ni uko yakwirirwa bunga se ntabwo ari ishema rwose ahubwo inama nagira abagore sinzi akantu nabonye ejo bundi kuko njye nkunda guhora ku mbuga abagabo ngo barabuze ngo umugabo ngo bemere gutunga abagore bagera muri bangahe kugira ngo abagore bo mu Rwanda ngo babone abagabo bose bakwirwe ubwo rero nta n'ubwo ari byo nshingiyeho ariko inama nagira umugore umugabo ni umugabo ni umutware ni uburinganire yego ndabyemera ariko ntibikuyeho k'umugabo umugabo ari umutware w'urugo umugewe ku giti cyanjye umugore wese uzansuzugura uretse n'uwanjye ntabwo azanyitira umugore so tujye guca inyuma cyangwa umugabo agaca inyuma twe kwibanda ku bagore gusa ugasanga umugabo ngo aca inyuma umugore we ngo atari uko ngo amwanze
ibintu ubyemeranyaho nawe kuko ibintu wemeranywa nabyo kubagabo se kubagabo urugero umugabo ngo naciye inyuma umugore ngo ntago umwanze nawe se umuco ujya ujya kusha wo uvuye mu rugo uriye ugeze hari hari restora urariye ngo ntago ibiryo ngo mbyanze nawe uje ushya mu gaciro ntago wabagabo ngo tugirira ari savanda byemera ariko buri umugabo umugabo nyamugabo ushaka kubagura uko rwe rukaramba rukamara n'igihe nkuko najye ubwanjye bwa rumaze igihe kuko ikosa ntago ari igihe ryaturutse wirinda kurya muri ibyo ngibyo byo byirari ngo ubone umugore ngo nikizungerezi ngafite ngo za nyashi ngo ajye bigushito biriya bintu ni bibi cyane bitera n'imyaka harimo imikasiro ushobora no gutwara imodoka ukapfa bitewe n'umwambura agasani wahuye nayo urumva bitera imyaka cyane nta n'ubukire wageraho nta n'umugabo nabonye ufite icyo yagezeho acinye mu mugore we wapi abahamye hamwe akanambira umugore we akemera nimba ashaka n'iryo rari ryo kugira ngo irari rye rishire akamusohokanaho yagasohokanye abo bandi so dusoza nagira ngo ugice ijambo rimwe ubwira wenda abadukurikiye nabo babyumvireho wenda ugire ijambo rimwe ubwira umugore wawe aho aherereye hose ashobora kuzakibona cyangwa ntakibona wenda akora nabo bagenzi bashobora kuzakibona okay ijambo rimwe namubwira niri okay ikintu iyo umutima we umutima we ajye yumva ko yakosheje urumva ikindi nanone icyo nshaka kumubwira niduteranya iyo famiye nyine akansemba baze zamubabarira ariko ikintu mbwiye abadukurikira inama nabagira wenda kubera ko najya gisafari nkatinda simbashe kujya n'ibyo mu rugo nyine ngo mbyiteho we bazakurikirana ukuntu wenga ingo zabo ibyo bintu bitazabageraho bajye bashobora uko bashoboye bajye bagarukire bugufi baganire n'abagore babo nyine kuko ngiye kuganira nawe rimwe na rimwe wenda nakitse ko ariyo mpamvu byambayeho ndumva rero nta wundi ushaka ko byabaho icyo kintu nabwira abadukurikiye so katubashimire mwese mwatwabanye muri video nako tugushimire kuba wakoze kwakira ubutumire bwacu ntabwo byabyoroshye kugufatisha ariko twagufatishije ariko wakoze cyane kuba watuganije namwe murakoze n'ukuri 1500 niyo televiziyo twaganiragaho tuganira byinshi mu bintu bigiye bitandukanye ibintu tuganira bishobora kuba we byarakubayeho cyangwa se bizaba byarabaye kuri mugenzi wawe so buri wese rero hano wenda ntago tuba tuganire kugira ngo tubogamire uko handi rumwe kuko buri wese umunyamakuru n'ijwi rya rubanda niko ntekereza kuko ashobora kuvugira umuntu cyangwa se akagira inama umuntu bitewe n'aho n'ibice aherereyemo cyangwa n'ibyo aherereyemo katubashimire ni igiti nk'ibisanzwe imana ikomeze kubarinda ciao.